Ibi byiza kuri mwe mwesemo gukurikira televiziyo Rwanda turabasuje tunabaha ikaze ku kiganiro Menya Wirinde ikiganiro cy'ubuzima kuri televiziyo Rwanda. Tubane muri iki kiganiro kugira ngo dusobanukirwe indwara tujye kuvuga uyu munsi. Kongye nanone kubaha ikaze ku kiganiro Menya Wirinde ikiganiro cy'ubuzima. Uyu munsi tugiye kuganira ku ndwara y'isepfu. Ese gusepfura byaba ari uburwayi, ni ryari biba uburwayi, ni ryari umuntu biba ngombwa yuko yajya kwa muganga kwivuza iyo sepfu? Ese yaba iterwa n'iki? Ese ishobora kuvurwa? Ese ishobora gusigira umuntu izihe ngaruka mu gihe yaba ativuje? Byose turaza kubisanga muri iki kiganiro ndetse tunumve n'inama za muganga. Mu gutangira iki kiganiro cyacu mutwemere dutangirane n'abantu batandukanye banze batubwire icyo bazi kuri iyi ndwara y'isepfu. Ndwara y'isepfu kenshi hari igihe wumvije utaza ahiturutse, ariko hari igihe ituruka nko ku kintu buriye. Hari n'abandi bajya bavuga ko hari igituruka nko ku gifu. Igifu nacyo bajya bavuga ko akenshi usepfura bitewe n'igifu. Mu by'ukuri numva bayivuga kwinshi. Hari abavuga ko umuntu asepfura iyo hakonje cyangwa se agasepfura iyo ashonje. Kuba nari bakunze kuvuga ko basepfura ngo igifu kiba kiri kwiyagura, ariko ubwo nibyo numva. Buriya muganga niwe wamenya neza impamvu yabyo. Ye nibyo numva ku bantu bavuga n'abakuru kuri twebwe. Indwara y'isepfu icyo nyiziho akenshi iyo umaze kurya cyangwa umaze kunywa nk'ibiryo byinshi cyo kumva ukumva isepfuraje ugasepfura, ariko ntumenya igihe byarangiriye, irizana ikanijyana ntabwo ivurwa. Indwara y'isepfu njye nyiziho kwikunda gufata nk'umuntu uriye ikintu kikaba kitagenda neza mu muhogo kikamuniga, nibyo nzasepfura. Cyangwa se ukaba warya nk'ibiryo igifu kidashaka, nabyo njya numva bamwe basepfura. Ibyo rero ibyo batangaza ku ndwara y'isepfu, abenshi baravuga bati tubona yizana, harimo n'abarimo kutubwira bati iyo umuntu amaze kurya cyangwa se kunywa hari igihe asepfura. Ibyo byose nibyo batangaza. Ese batekereza ko umuntu ashobora kwirinda indwara y'isepfu? Barakomeza banatanga n'inama. Menye ikiyitera wayirinda, kuko indwara zose abaganga batubwira impamvu yazo no kuyirinda aho biba bishoboka. Nari nzi ko isepfu izanwa n'ibintu bitaturutse kuri nyirabyo. Niba hari ukuntu babyirinda na ayo makuru ntabwo ntabwo nyazi, ariko nyamenye byarushaho kumbera byiza, kubera ko nzi ko bijya bimbaho rimwe na rimwe gake yagashoboka, ariko hari n'abandi nzi bibaho. Njyewe gusepfura ni rimwe na rimwe numva byizanye ngasepfura, ubundi bikageraho bikarangira. Hari igihe uba wasepfuye umuntu akakubwira ngo ugende unywe amazi birakira, ukagenda ukanywa amazi ariko ukumva iragabanutse. Nta kindi numva rero cyatuma wirinda isepfu. Bo njyewe iyo ngize isepfu nkagashira akanya nywa amazi, iyo nkweye amazi agashira akanya gato irakira. Njya mbona hari ababashyiraho agapapuro ku gahanga k'umwana, ariko mvuga ko ari ibintu by'imitekerereze y'abantu, barabimbwira ariko njye sinjya ngashyiraho. Inama natanga nk'umuntu ufashwa asepfura atazi ikibiteye, yagana ku muganga akaba yamurebera ikiba giteye iyo sepfu. Inama natanga kuko ubona ibangama cyane, sifite nko ku mwana. Umwana iyo asepfura uba ubona ababara cyane mu gatuza n'imbavu. Buriya rero inama natanga yenda ni ukugerageza gusobanuza byimbitse umuganga. Umenyerera impamvu yayo ikwiye kuri muganga, ubwo wamenya no kuyirinda. Ku muntu urwaye igifu yaboneza kwa muganga. Umuntu nawe wumva byizanye mu buryo budasanzwe bikarenga, nawe akajya kwa muganga. Ariko njye iyo ndwaye isepfu nywa amazi kandi nkakira. Abantu bagira ikibazo cy'isepfu, njye inama nabagira ni ukugana muganga bakaba bamutekerereza uburyo ibafata, noneho akaba wenda yabagira inama z'ukuntu bakwirinda iyo sepfu.
Ngizo rero inama zitangwa n'aba bemeye kutuganiriza baravuga bamwe muri bo baravuga bati mu gihe wumva ufite isepfu unywa amazi abandi baravuga bati mu gihe wumva ufite isepfu cyangwa se urimo gusepfura jya kwa muganga umusobanuzi ibyo aribyo abandi bati ni byiza yuko wajya kwivuza tugeze muri wa mwanya mwiza maze kumenyera yuko mu kiganiro menya wirinde kugira ngo dusobanukirwe indwara tuba twaganiriyeho twegera impuguke mu buvuzi uyu munsi rero twegereye Dr. Kanimba Pierre Celestin akaba ari umuganga hano kuri Polyclinique la Médicale agiye gutangira atubwira ese isepfu ni indwara ntabwo navuga ko ari indwara ariko ishobora no kubayo kuko buriya isepfu ifite ubwoko bwinshi butatu hari isepfu umuntu agira akanya gato hari isepfu umuntu agira ikamara umwanya ariko kaza no kugenda hari isepfu imara igihe kirekire aho rero iyo wageze kwa muganga baraba ibyo bibazo barabikubaza bati si isepfu imara igihe kingana gute ese uyu mwana isepfu imara igihe kingana gute ibitewe n'igihe iyo sepfu imara rimwe na rimwe ishobora no kuba n'indwara bitavuga yuko ari yo ndwara ubwayo ariko ifite impamvu yitera mu byo rero muganga atangaza aravuga yuko isepfu ishobora kuba indwara ariko siko buri gihe aba ari indwara ibi ndwara bitewe n'igihe uyimaranye nkuko rero nyine muganga amaze kubitubwira ariko yaba ishobora guterwa n'iki mpere kuyoroshye kuko yoroshye ni nayo ibaho kenshi ni nayo abantu benshi banagira umuntu aragenda akajya ahantu agasanga ibinyobwa byiza bikamuryohera akanywa byinshi yanywa byinshi igifu kikuzura cyuzura akaba agatangira kugira isepfu ndetse rimwe na rimwe akaba yumva ashaka nuko ibiryo bigashaka no kwigarura iyo sepfu ubundi ntitinda ibiryo buriya nabyo bifite umwanya bimara mu nda iyo bigabanutse isepfu iragenda ayongeye rero irurushye wifatira umwanya yewe nini natinze kwa muganga ndetse bamwe babone irambiranye babona ko igifu cyuzuye ibyo wanyoye babikuramo igihe gito ukongera ukaba muzima iyo bitinze bikamara igihe cyinshi ubona umuntu aramari umisi aramaru cyumweru aramaru agifite isepfu ingufu zikomeye kwa muganga nuko akubwira ati yemaze ibyumweru bibiri maze ibyumweru bitatu ndi kuri isepfu turashakisha tukabanza tukamenya aho byaba bituruka kuko rimwe na rimwe bamaze se ubundi unywa inzoga akubwira ati ndazinywa zihagarike akubwira uti wese unywa itabi ati ndarinywa hagarika wahagarika wagira imana ari isepfu ikagenda yenda ukamuhana utundi tuti tutuma igifu kibasha kutongera kuvuza na acidite yacyo ukagira imana isepfu ikagenda ubundi ibonye bitinze ushakisha mu zindi ndwara zikomeye ati si umuntu ntiyaba afite ibibyimba mu gifu ukabanza ukabireba ese uyu muntu ntiyaba afite ibibyimba mu muhogo ndavuga icyo bita mu gifaransa isofage mukabishaka mukareba ko nta birimo ese umuntu yaba afite ikibazo yena no mu gituza ubwacyo gituma asepfura ese umuntu ntiyaba afite ikibyimba gituma icyo ikintu gidufasha guhumeka cyitwa diafragme kitamera neza ese uyu mugore ntiyaba anatwite kuko nabyo hari ubwo kubera uko inda isunika ku gifu abagore bagira agasepfu ngo bitewe n'igihe umuntu ashobora kuyimarana tuvuge wenda isepfu y'igihe kigufi iyi ngiyi ngo ishobora guterwa n'ibyo umuntu yariye cyangwa se n'ibyo umuntu yanyoye mu gihe byari byinshi wenda hanyuma hari isepfu ishobora guterwa na stress nkuko nanone abisobanuye hari n'igihe ushobora gusanga usepfura bitewe n'ikibyimba ufite ahantu runaka nyine nkaho yagiye dusobanurira ese umuntu ashobora kwirinda isepfu kuko nyine twumvise ibishobora kuyitera umuntu ashobora kwirinda isepfu ikintu cya mbere cyo kwirinda cya mbere ubwo gerageza kurya ibiryo bikwiye igifu ntucyuzuze iyo ucyujuje uhura n'ibibazo hari ukurya cyangwa kunywa ibinyobwa bikwiye nakubwiye ngo niba wumva itabi ntacyo nturimo
ubanywaga ne mayoga menshi ntuyanywe kuko ibyo biroroshye kubikora hari abandi aho natekezwa navuga ute se ubundi umuntu kuba ari umusore ameze neza iyi hoke yayikuye hehe ndavuga iyi sepfu yayikuye hehe naragendaga kwa sport umusore kwiri muri akora sport akaza akidudubizamo igicupa cy'amazi akonje uko guhinduka wari uvuye ahantu hashyushye ugafata ibintu bikonje igifu gihita kizana iyo sepfu bivuga ngo rero wowe ukishyushye cyane wirinda amazi akonje cyane kuko iyo yanyoye urasepfura ibyo rero urumva ko byoroshye kuba wabyirinda ukajya nunywa buhoro buhoro kugira ngo ureke kuzana iyo mpinduka nini iyo mpinduka nini mu mubiri ituma usepfura bivuga ngo urabyitondera ibyo biroroshye ndakubwira ibyita byo wabihagarika niba ibindi byagutera izo za stress wabihindura kugira ngo uzane ibintu bituma imeri yawe ihinduka bituma uhorana stress nabyo wabihindura ibyo birashoboka naniho mbivuga kuba ibyo nibo bivuga ku bantu bakuru n'abana umuntu araza akaza kuvuza umwana abwira umwana iri joro yaraye arira yaraye asepfura arasepfura kubera yuko singiye kuvuga ngo abana ni udusambo ariko hari utwana tw'udusambo iyo abana yonka akonka cyangwa agafata bibero akayinywa yose iyo sepfu ihitiza bivuga ngo nabwo icyo ukora wowe nk'umubyeyi ugenda ugabanya uburyo anywamo kamwe ukamuhagarika gato akabisaba kamwe ukamurangaza ukaza kongera ukamu ariko ntafatire ibintu byose icyarimwe iyo afatiye icyarimwe arasepfura rero ngo hari ishobora kwirindwa bitewe nyine n'ibishobora kuba byayitera tuvuge wenda niba nk'umwana wonka cyane afite imbaraga zo konka vuba vuba icyo gihe ngo ababyeyi ni byiza yuko bagerera abana hanyuma n'abantu bavuye gukora sport mu gihe umubiri ugishyushye imitsi igishyushye ntago ari byiza guhita unywa nk'amazi akonje cyane hanyuma nanone mu byo ugiye kurya si byiza kurya vuba vuba nyine ibyo byose bishobora kugufasha kwirinda kuba wasefura mu gihe ariko ari yasefu y'umwanya mutoya ariko kwa gusepfura kwatewe wenda n'ubundi burwayi bw'imbere mu mubiri ibyo ngibyo ni byiza yuko nyine wegera muganga ese sepfu iravurwa igakira irakira cyane cyane iribaho kenshi iribaho kenshi irakira rirakira hari nubwo umuntu azana isepfu hari imiti itangwa no kwa muganga aza gasefura akamuha imiti imusinzirizaho gatoya yamusinzirizaho gato akanguka yasepfu yagiye abarwaye abantu barabafasha isepfu ikagenda cyangwa butekereza yenda ko hari n'icyo kibazo kindi kirebana n'ibibazo yenda byo mu gifu bwacyo ukamuha imiti y'igifu kukwira haba iyo miti isepfu ikagenda ibyinshi inyinshi iravurwa isepfu nyinshi iravurwa nubwo rimwe nari ngutanamenya n'impamvu itera rero nyine ngo hishobora kuvurwa igakira mu gihe bakosoye ikibazo cyari cyayiteye tuvuga niba wenda ari uwariye vuba vuba ibya biryo bikahagama ibyo ngo bashobora kubikuramo kandi akaba yakira hanyuma niba wenda ari n'ikibyimba runaka kwa muganga ngo barabafasha ibyo se rero nyine bikabyatuma isepfu yakira ese umuntu noneho uri kumwe n'umuntu urimo gusepfura tuvuga wenda bitangiye kugenda bisa n'ibitinda kuko isepfu irababaza nicyo ashobora kumufasha tujya tubona nk'abantu bavuga yuko mu gihe nk'umwana arimo gusepfura ngo bashobora kumushyira agapapuro mu ruhanga ese abaganga babivugaho iki mu gihe uri kumwe n'ufite isepfu cyangwa se urimo gusepfura wamufashe iki nibyo Dr. Kanimba agiye gukomeza atubwira sinanabyemeza sinanabihakana kuko nta gisobanuro cyuzuye bitanga ariko icyo kuri cyo nuko hari utuntu nk'abantu bakora utuntu twa massage n'iryo sepfu ikagenda kuko buriya diafragme iba yabaye irite za muscles zikaba zitarimo zikora neza ndavuga muscles z'imbavu bakabikora umuntu isepfu ikagenda kubihuza byose ngo usobanure ngo agapapuro yashyizeho niko kabigabanije
ntabwo byo ariko buriya akana aba yakinginze yagakora ibintu byose wa mwanya nakubwiye wo kugira ngo ibyo umwana yanyoye abinyoye vuba vuba bifata umwanya wo kudakomeza kuremerera igifu ukaburaje umuntu akorohera ukavuga utari kumenya n'agapapuro yashyizeho sinakwemeza ko ntacyo kamaze ariko ubundi ndatekereza ko urumwanya bifata umva se byo batubwira hari iwacu kandi ukabona bigize n'icyo binatanga barakubwira bati wihagarika guhumeka mu kirahuri cy'amazi ukakinywa yasepfu ba ikabiragiye ari utuntu tworoshye abantu bakora ukabona tugize icyo tumara rwose cyane cyane iyo ari iryo sepfu risanzwe nabikubwiye bya mbere navuze no kuzuza igifu no kucyuzuza vuba nabyo ukaza ukarya ibiryo papa uti ndihuta ndashaka kujya mu bindi ndashaka kujya kuri televiziyo ukabirya vuba iragufata wafasha rero umuntu ufite isepfu byo nyine nk'uko muganga amaze kubisobanura mu gihe wenda ushobora kumuha nk'amazi ngo akanywaho iyo bidakize ni byiza ko wihutira kujya kwa muganga ushobora kumukorera akamasaje ibi nabyo nyine ngo bishobora kuba byamufasha ndetse n'ababyeyi mu gihe wa mwana afite apeti nyinshi ashaka konka cyane kandi vuba vuba kandi ibi ngibi bishobora kuba byamutera kuba yasepfura ni byiza yuko ngo umwonsi ari kugiye kikagera ukamurangaza kugira ngo abanze aruhukemo gakeye Dr. Kanimba none hagiye gukomeza tubwira niba isepfu ishobora guhitana uyirwaye na cyane yuko umuntu urimo gusepfura akenshi yego ubibona yuko ababara ariko hari n'uburyo ubona yuko birimo kubangamira guhumeka kwe ese ishobora guhitana uyirwaye urumve igihe cyose imisikire z'ubuhumekero arizo ziba zihura n'ibibazo nta gitangaza ko nabyo byabaho ariko akenshi ntibibaho kuko bivuna umuntu kuzageza igihe baboneye impamvu y'indwara impamvu bitera ariko ubundi hoke nta ubwayo uyu bwayo ntiyagombye kugira icyo gutwara uretse kwikubuza kurya ikakubuza kunywa ndavuga iyo ngiye yitinze igatuma rimwe na rimwe ushaka no kuruka waruka yenda bikanyura mu nzira zitari zo bitewe n'uburwayi ufite n'ukumeze ariko ubundi ntabwo ari isepfu iba ibikwishe ni ingaruka zayo ikintu cyose ngo kibangamiye umwanya w'ubuhumekero ibyo ari byose birumvikana yuko atari cyiza Doktori yatubwiye yuko bimwe mu bitera isepfu harimo na stress kandi tuzi yuko stress ishobora kwandura bitewe nyine za ndwara zifata mu byiyumviro cyangwa se bitewe n'imitekerereze ese isepfu ishobora kwandura bikunze kuba ku bana b'imyaka 15 16 se 17 nta nubwo umuntu yabyita kwanduza nk'uko bavuga bati gripe iranduza nk'uko bavuga ibi biranduza ariko ni ibintu psychologique bibamo cyane cyane kuri iyo myaka urabona ko byagiye binagabanuka ndavuga muri iyo myaka 25 tunamaze izo cases zibaho ni nkeya Ibi twari tubibarije muganga kuko usanga yuko nk'abana bari mu kigero kimwe wenda nko ku mashuri usanga abari mu kigero kimwe ugasanga bose nyine bakunze gutaka igifu ariko cyose kibasepfuza ibi rero nyine yatubwiye ko iyo binyuze mu rwego rw'imitekerereze hari igihe usanga nyine bishobora gufata abantu bo mu kigero kimwe ariko ibi ngo biragenda bigabanuka ese umuntu utivuje akaba wenda yari afite icyo kibazo cyangwa se arasepfura ariko ntiyagiye kwa muganga wenda kugira ngo anasobanukirwe neza impamvu irimo ikunda kumutera gukomeza gusepfura nizihe ngaruka zishobora kumugeraho iyo bitinze ugatindana isepfu birabanza bikakonona kuko uri mu bantu ntutinyuka kubajyamo usepfura kandi abantu buriya baba babeshejweho no kubana n'abandi ntubasha gukora imirimo yawe rusanzwe ukora bivuga ngo n'ubukene bukuzaho ntabwo ubasha kurya uburyo tubiryo ni imbirya birankorera ishyano kuko urusepfura rwose utabasha kugira ikindi kintu ukora ingaruka bikugiraho rero nizo kuzana ibindi bibazo ibyo bibazo bikaba nabyo yenda bishobora kugutera izindi ndwara kuzana ibimenyetso byo kurya nabi kugira intege nkeya
ni kihe kigero cy'abantu by'umwihariko gikunze kwibasirwa n'isepfu cyangwa se gusepfura nibyo Dr. Kanimba Pierre Celestin agiye gukomeza adusobanurira na abagore batwite barabigira kubera ko ndetse ko tugira amahirwe bikaba ndi gihe gito ariko arya kantu uko umwana aba meze mu nda asunika gato ku gifu umugore agasepfura n'utwana utwana tukunze gusepfura kenshi ariko amahirwe tugira nuko biba igihe gito cyane cyane iyo umubyeyi akoze iyo management ye neza nta mureke ngo yiharire bibero akajya yimuha akamuhagarika akamukinisha bikamara umwanya atongeye gusubira na bibero iyo sepfu iragenda isepfu iri mu bwoko ho butatu butandukanye hari isepfu y'akanya gato hari isepfu ishobora gutinda ariko hari na ya sepfu nayo imara igihe ese ni ryari umuntu akwiriye kujya kwivuza isepfu uko usepfuye ni ngombwa ngo uje kwivuza iyo ubonye isepfu imaranye ibintu umunsi birenze icyumweru uravuga uti isepfu kanyijyane kwa muganga kuko haba hari indi mpamvu igomba gusuzumwa n'abaganga bagatanga ibisubizo ngo abantu bakunze gusepfura rero ukaba ushobora kuba wamara icyumweru usepfura cyangwa se nyuma y'icyumweru nyine isepfu yongera igaruka utarimo gusobanukirwa ikirimo kwigutera ni byiza yuko bihutira kujya kwa muganga twumvise rero ingaruka z'isepfu ntago ari nziza cyangwa se ntago zoroshye twumvise kandi ibishobora kuyitera twumvise kandi ko ishobora kwirindwa twumvise ibishobora kuyitera twumvise mbese isepfu muri rusange inama z'abaganga ni izihe twige uburyo twagerageza gufata umwanya uhagije kugira ngo tufate ropa zacu neza tutari stressi nibyo tunywa tubinywe mu bwitonzi uburagenda ugafata cya gicupa cy'amazi ubukagi ukikakinywa vuba vuba ndacyo gucira aho gutera isepfu wowe niba uri umukinnyi w'umupira uri umukinnyi wakoze siporo kuko abantu bose barayitabiriye wakoze siporo itondere kuva kuri mubiri byuya ngo wiyemeze kwinywera amazi akonje cyane kuko nayo yabigutera ibyo umwana byo nabivuze niba unywa itabi rireke niba unywa inzoga nyinshi zireke ubundi nanone nubona bitinze twagize amahirwe ibitaro biraha muri district zose harimo ibitaro yewe dufite na za poste de sante mu butugari dufite cyayo niba ari transfert ya gukorera kuri mituweli bayigukorere uje kuri centre de sante uje kuri hôpital de district niba ubona batanabisobanukiwe dufite ibitaro bya reference ubikimo icyo kintu cyo gutera aho cy'abaganga bazakibona niba kibona bagishakira igisubizo nyacyo kugira ubuzima busanzwe ubeho neza kuko ubundi ntabwo mvuga ko ari ikibazo cyica ariko kikubuza amahoro ngizi inama rero nyine zitangwa n'abaganga aho atubwiye ati mu gihe umuntu avuye gukora siporo umubiri ugishyushye si byiza yuko wanywa amazi akonje hanyuma nanone ababyeyi mu gihe murimo konsa abana ni byiza yuko mukomeza kubagerera kugira ngo umwana atonka huti ibikaba byamutera ikibazo cyo gusepfura ikindi nanone mu gihe umuntu agiye gufata amafunguro yirinde kugira ubwira ngo yumve yuko afite indi gahunda yihutirwa agiye kujyamo niba ugiye gufata amafunguro tuza unywe cyangwa se ufata ifunguro utuje kugira ngo bitaza kuba byakugiraho ibi bibazo twumvise inama zigiye zitandukanye ariko igikomeye kurushaho mu gihe wumva ukunze kugira isepfu utazi ikintu cyaba cyitera twumvise yuko ishobora kuba yaterwa n'ikibyimba wenda kiri ku gifu cyangwa se mu muhogo twumvise rero yuko ibyiza ni uko mu gihe waba ufite isepfu utazi iki iturukaho kandi ugerageza kwirinda ariko ukabona isepfu ikunze kugaruka ni byiza yuko wajya kwa muganga bakagusuzuma bakakubwira icyaba cyitera niba ari n'ibishobora guhita bivurwa ako kanya bikaba byahita bikosorwa mutwemere rero dushimire cyane abo twakomeje kubana muri iki kiganiro by'umwihariko
ariko mwe twakomeje kubana kuva iki kiganiro gitangiye kugeza tugeze ku musozo. Dushimira cyane abemeye kudusangiza ibyo batekereza ku isepfu. Dushimire by'umwihariko Dr. Kanimba Pierre Celestin, nawe wemeye kudusangiza ubumenyi tukamenya uburyo dushobora kwirinda isepfu ndetse anatanga n'inama. Dushimire cyane kandi Polyclinique La Medicale yadufashije kugira ngo tubagezeho iki kiganiro tugikorere aha nyine kuri Polyclinique La Medicale. Dushimiye cyane mwese rero twakomeje kubana. Ikiganiro Menya Wirinde naho ubutaha mwakigezwagaho nanjye Ingabire HDBBO. Imana ibarinde.